بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد <applause> دوكو مريجا مجيشة كانيو مكاقة تتمري حديث تريقو سوانو عن دين دي حديث حديثة بمني بي, بي, بي بحديث حديث بي تغني حديث توبة كعب نحديث يا توبة كعب توبة كعب بن مالك رضي الله عنه يا كوزي <applause> لتسنة بجنزي ببير. بصي بوسي همي باري باتاتو bari abagabo bahawe akato k'iminsi mirongo itanu ku gihe y’imana bose bari abasohoka aribo kabu buni maliki ihila rubino mayiya ndetse na murara abo bose uko ari batatu cyangwa se malara kugira ngo bose uko ari batatu bahawe akato kubera ko basigaye batagiye mu rugamba rwa tabuka kandi nta mpamvu zihari zifatika kazababujije bamaze iminsi mirongo itanu bari mu bwigunge kugeza ubwo iminsi imaze kuba mirongo ine intumwa y'imana asobanura abantu ibusanana yaboherereje intumwa ibabwira ko batanemerewe none no kuryamana n'abagore babo mu buriri mu minsi isigaye yose babimaramo nabyo iminsi icumi yose hamwe mu minsi mirongo itanu Allah allasobhanu wotani yakira tabuba yabo aranabababarira Allah yakira ukwicuza kwabo aranabababarira ni ukuvuga ngo inkuru ntagizanirwa yuko imana yakiriye tabuba yabo imana yakiriye ukwicuza kwabo kugeza aho ngaho nibyo twagandiriye mu gice cya mbere n'icya kabiri igice cya gatatu

واني ارجو ان يحفظني الله تعالى فيما بقي قال الله قال فانزل الله تعالى لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه في ساعه العسره حتى بلغ حتى بلغ انه بهم رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم وعلى الثلاثة الذين خُلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت حتى بلغ اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال كعب: والله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد إذ هداني الله للإسلام أعظم في نفسي من صدقي رسول الله. صلى الله عليه وسلم ألا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا إن إن الله تعالى قال للذين كا للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال ما قال لأحد فقال الله تعالى سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس وماواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فان ترضوا عنهم فان الله لا يرضى عن القوم الفاسقين قال كعب كنا خلفنا ايها الثلاثه عن امر اولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له فبايعهم واستغفر لهم وارجأ رسول الله صلى الله عليه وسلم امرنا حتى قضى الله تعالى فيه بذلك، قال الله تعالى: وعلى الثلاثة الذين خُلفوا، وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة تبوك يوم الخميس، وكان يحب أن يخرج يوم الخميس. وفي رواية وكان لا يقدم من سفر إلا نهارا في الضحى فإذا قدم بدأ بالمسجد فصلى فيه ركعتين ثم جلس فيه يكرون يجي شيء يعني الصلاة نورا تجانا حديث محمد صلى الله عليه وسلم حديث تجيزقونا كعب بن مالك كعب من مالك رضي الله عنه ما kabu yakomeje tubwira ati ndahe ku izina ry'imana ko nta muntu n'umwe mu bayisilamu imana yahaye inema yo kuvuga ukuri ikamubera nziza kuva maze kubibwirwa n'intumwa y'imana muhammadisoromasanma nk'iyo yampaye ndahe izina ry'imana ko kuva mw'iyi ntumwa y'imana soromasanma aya magambo ntigeze mvuga ibinyoma kugeza kuri uyu munsi kandi ndasaba imana ko yazandinda igihe cyange cy'ubuzima gisigaye sinzabeshya. sinzabeye arangije akomeza avuga ati kabaraguye abantu imana myinshi imana akomeza avuga ati nuko imana ihishura umurongo ugira uti rwose Allah yamaze kwakira ukwicuza k'umuhanuzi inwa muhammad salamu alayhi wa salam n'abimukira bavuye imana akabajya amadina ndetse n'abaturage b'imadina babakiriye aribo ansari n'abandi bakurikiye inyuma y'imana muhammad sala nkaho ariyihi mu bihe bigoye mu rugamba rwa rwatabuka nyuma y'uko imitima ya bamwe muri bo yari hafi yo kudohoka kukuri yari hafi yo kuyoba maze yakira ukwicuza kwabo mu by'ukuri Allah amawenye nyirimpunzihebuje nyiri mbabazi kandi Allah subhanahu Wa Taala yakiriye ukwicuza kw'ababandi batatu iyi ni aya kabu yasomeye abantu amaze kuba hano makuru aya yaje muri korani muri sura tutawuba

n'ukuntu ari ngari n'imitima yabo ikabura amahwemo ni uko bamenye yuko ntaho bashobora guhungira uretse ku mwana hanyuma mubayakira ukwicuza kwabo kugira ngo bamugarukire mu mubyukuri umwana wakira ukwicuza ni nyir’imbabazi kugeza ubwo ah'imari ivuga ati yemewe abemeye mujye mutinya avuga kandi mube mu banyakuri mube hamwe n'abanyakuri izi a kabu yazisomeye abantu kugeza ubu nimurebe kanisike cyangwa se siyake y'aya magambo imana subhana supanabatara yavuze ku kwicuza kwa bandi batatu kabu na hira ndetse na murara baricujije imana itinza kwakira kwicuza kwabo bitwara iminsi mirongo itanu bari mu kato ntawe ubavugisha ntawe bavugisha ntacyi hazamo n'igihano cyo kudahura n'abagore babo mu buriri imana supanabatara nyuma y'iminsi mirongo itanu imana yakira ukwicuza kwabo imana ntabimanura muri korani imanura wahaye imanurira imhwa yayo ibwira ati na ba bandi batatu batindijwe kwakira kwicuza kwabo kugezwa isi babanye ntoya kandi ubusanzwe ari nini kugezwa imitima yabo yihebye nyuma yaho imana yakira ukwicuza kwabo reba aya yahise ikurikiraho imana yakurikijeho ayivuga itiya yuha rina arina arinata kunywa haba kunu ma asadekene yebwa bemeye mutinya ava kandi mube hamwe n'abanyakuri kubera icyo imana ikurikije kuduhamagarira ukuri muri aya kubera ko icyakikijije kabu gituma abana umwere gituma na tawubuye yakirwa ku mana ni uko yaranzwe aranzwe no kuriyanga kubeshya cyagiye aza kwisobanura ku ntwa y'imana akavuga impamvu yamubujije kuboneka mu rugamba rwa rwatabuka bityo rero murabona ko ukuri kurakiza abavandimwe ba isilamu kabu yakomeje iravuga ati ndarahira ku izina ry'imana nyuma y'uko imana inyoboye muri isilamu nta yindi ntema ikomeye kuri njye Imana ngeimana yamuwayiruta kuba narabwije ukuri imana muhammad sonalahu ari esanana nkaba ntaramubeshye ngo ndimbuke nkuko abagerageje kumubeshya barimbutse ubwo umurongo wa korani wahishurwaga imana ibwira ababa babeshye yakoresheje amagambo aremereye cyane atigeze agira undi ayabwira imana supanahu bataha aratubwira ati saya herifu na indyarya zizabarahirira zikoresheje izina ry'imana iza nkuka raputomu zizarahira zikoresheje izina ry'imana igihe muzaba mugarutse muri bo imadina kugira ngo babarindagize ntimugire icyo mubabaza bityo muza yirinde gukora abantu babi kandi iherezo ryabo nabo mu muriro wa wajyahanama uzaba igihembo cy'ibyo با <applause> الله لكم ويحلفون لكم الله سبحانه وتعالى يلزمهم وسيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الله سبحانه وتعالى تي <applause> barabarahirira kugira ngo mubishimire ariko ni muramuka mubishimiye n'ubundi kuko mutazi ibinyoma byabo mu by'ukuri aba ntashobora kwishimira abantu b'ibyigomeke izi aya nazo kabu ya abantu ariko babwira ku buryo abayakiriye ukwicuza kwe kubera ko yaranzwe n'ukuri aranyirana basomira zino aya zagaragaje ababeshye ntumwe yimana abantu b'indyarya basigaye madina batagiye buka bari mutuma mutumaje baragenda barabeshya barabeshya mutuma akajya yumva impamvu zabo arabarekarabareka kubera ko ntabwo wazibyihishe nyuma byo kubeshya kwabo bunyazibwa ati niyo babarahirira amwe mukumva ukuri kwabo mukabishimira kubera ko mutazi ibyihishe mu mitima yabo ariko imana ntiteze kwishimira ibyigomeke kandi yakomeje avuga ati twe batatu twari twaratandukanyijwe n'impamvu zatanzwe na ba bandi barahiriye inyuma y'imana muhammas usa makazemera maze akabashyigikira akanabasabira imbabazi ku mana nyamara ibyaca kabiharira imana kugeza ubw'imana bikuri ibikiranuye ni uko imana irangije iravuga imana suhanahu wa ta iti yanakiriye ukwicuza kwa ba bandi batatu batajyanye n'intwa y'imana ku rugamba rwa tabuka kandi ikibazo cyacu amasobanuhatara akaba akomeza ati kandi ikibazo cyacu akagitandukanya abandi batagiye ku rugamba bakamugezaho impamvu zabo akanazemera naho ibyacu akabiharira imana bivangwa ni uku intwa y'imana asa n'aho ari ibasanana atigeze bo ababwira ati namwe birarangiye bariya bagera kuri batatu bariya bagera kuri batatu nubwo nubwo ntutume sonoma na salama atigeze nabo ababwira ati namwe birarangiye ariko ikibazo cyawe yagiye hariya imana kandi cyarangiye neza nkuko tubibonye muri haditi iyi haditi yakiruwe na buhari na musilamu ni haditi y'ukuri no mu yindi mvugo intumwa y'imana muhammadin salama yagiye ku rugamba rwa tabuka ariko ku wa kane kandi yakundaga gutabara ari ku wa kane inyuma y'imana yakundaga kenshi gusohoka ajya mu rugamba ari ku munsi ku wa kane no mu yindi harizi mu yindi mvugo inyuma y'imana asobanura ari ibasanana yajyaga iva mu rugendo mu gitondo igihe cy'agasusuruko iyo yageraga imadina yabanzaga kunyura ku musigiti agasengeramo akazigera kuri ebyiri nuko yarangiza akawicaramo izi nazo ni sonaranga inyuma y'imana yavuga ku rugamba cyangwa se yavuga mu rugendo yabanzaga kunyura mu musigiti agasare yamara akibwira imbere yuko agira ahantu aho ari hose abanza guca iyo runo iyo hari twigisha tabubaya kabu uburyo imana yakiri ukwicuza kwabo uko ari batatu yaba ari hilali yaba ari kabu yaba ari murara bose murara brorabere simarara iburabera bose uko ari batatu uraba basobanura ati nkayakiri ukwicuza kwabo imana igaragaza yuko atari n'iryarya Augemani gara gazayo kuba abandi bazaga bisobanura kunwe imana babeshya niyo mtume yakunva kuri kwabo kuko atazi ibyishye muri bo ariko Allah subhanahu wa ta'ala dasha kubishimira kuko ari ibyigomeke kandi byerekana ko ari byiza kubantu Hadith yona ngato sorry je hadith hadithi maktaba ya bil-karim ya mu gitabo Riyadus Salihin Wassallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam